bihe byiza bakunzi ba Connection TV mwese aho muri ndabashimiye cyane kuba mukomeza kubana natwe mukadukurikira mu biganiro tubagezaho bitandukanye kuri inshuro tugiye kugaruka ku ngingo imwe mbona ingingo yazamuye impaka cyane ingingo yazamuye impaka kandi ingingo irebana n'ubutabera nabwo aho bamwe mu baturage bavuga yuko bifuza ko urwego rw'ubutabera mu Rwanda rwabafasha abantu bari mu magereza cyangwa se mu magororero bagahabwa uburenganzira bwo kuzajya bahura n'abantu babo no kuvuga abantu bari mu magereza ariko bashyingiwe bagahabwa uburenganzira bwo guhura n'abagore babo cyangwa se abagabo babo bagatera akabariro n'ingingo yo kudatera akabariro ngirimira babangamira cyane ugasanga par exemple nka patience yakatiwe igifungo cy'imyaka runaka mu gereza hanyuma akabiyo umugore wakabiyo akazongera guhura nawe nyuma y'iyo myaka bakavuga bati iyo myaka yose umugore abari marahashirira iyo myaka yose umugabo abari kwashirira ariko baramutse bemeye akazajya bavuga bati nyaru kugenda murebe kugira uko mwigenze wongera utahe babona ngo ari cyo byafasha n'ingingo rero itavugwaho rumwe bamwe bati birakwiye abandi bati ntabwo bikwiye ariko mbibutse ko amategeko yo mu Rwanda temerera umuntu wese wakatiwe kwidegembya niyo ngingo yo kwita yo gutera akabariro iri mu zisobanura ukwidegembya utabera mu Rwanda uvuga yuko ari ingingo ishobora kurebwaho ikaba yagira ikikorwaho biramutse bigaragaye ko biri ngombwa ariko pour le moment kugeza ubu ntabwo byemewe ngiye kuganira na Joseph Iradukunda n'umunyamakuru mugenzi wanjye tugiye kuganira kuri ino ngingo duhana ibitekerezo turebe iburyo n'ibumoso byemewe birimo ngaruka ki birimo nyungu ki bitemewe biratera ingaruka ki birimo nyungu ki nabwo mu buryo bw'amategeko nabyo tubirebemo neza namwe turaza gusoza tubaho umwanya mu duhe ibitekerezo byanyu kuri iyi ngingo nitwiringiye Imana patience Joseph Iradukunda wiriwe neza Yego yego ngwamagaye nani munganiriza abadukurikiye ku ngingo irebana nuko haramo abaturage bari kugenda bavuga bati rwose ingingo irebana no kuba abantu bafunze bari muri gereza baba bakatiwe batarakatirwa mbese umuntu uri muri gereza cyangwa se mu igororero bo mu Rwanda tubyita bati aba bantu bakwiye kuba bahabwa umwanya wo gutera akabariro ndavuga ariko kamamagara Joseph tuganire kuri ingingo n'umunyamakuru ariko ni n'umugabo kandi njya numva ngo umugabo ngo nta muntu useka imbohe ukwenjeje umundi wese nawe yagira gutya agafungwa Jose iki kintu n'umunyamakuru abanyamakuru tugira ukuntu dutekereza tukinjira yo kure iki kintu gitekereza hiki wowe sinzi niba koko n'urugero rwiza wavuga n'uhisemo cyakora cyo kuba n'umugabo cyo nicyo nshobora kugira icyo nkivugaho gusa ntago nafungwa ariko hari uburenganzira ndi imfungwa yakabaye ntago tujye tubita abagororwa yakabaye yemererwa icyo kintu nuko bakivugaho gutyo ku rwanjye ruhande ndabirebera muri wa mujyo wo kubaka umuryango patiente aha mu Rwanda umuryango ntabwo kuwugarijwe aho kwirirwa mu nkuru ibiganiro bitandukanye bigaragaza uburyo umuryango nyarwanda wugarijwe ngo zirasenyuka agatanya za hato na hato buri iyo urebye usanga nta kindi ibyo bintu bishingiyeho ni ubwumvikane hagati y'umugabo n'umugore ndetse no kubuza no kubuzwa amahirwe amwe n'amwe nk'ayo ngayo yo kuba habaho no gutera akabariro kuko ntabwo bihera mu muryango w'abantu gusa babiri babana urabizi umugabo uburyo umugabo wari umugabo inshuti yanjye y'umunyamakuru yitwa Kirirwa Mapera tuganira akambwira ati uburyo nta mugabo usiga ikoti iyo uri umugabo isaha n'isaha ushobora guhura ikiza gishobora gutuma wisanga mu igororero burya rero ngo witwaje agakoti uba witeguye kwifubika mu gihe wahura n'icyo kibazo icyo ari cyo cyose uvuga aho urabihuza ute n'akabariro n'ikoti ibyo mbivugiye ko umugabo aho agenda hose ashobora gufungwa mu gufungwa ikoti ukaba waryitabaza rikagufubika ariko nanone ukagumana uburenganzira bwawe nk'umugabo ibyo nagiye kubihuza mvuga ko umugabo uwo ari wese yavungwa nyine nta niyo mpamvu nta mugabo useka imbohe kugira ngo mbone uko naninjirira ku bagabo bari mu magororero badahabwa uburenganzira bwo kuba batera akabariro mu gihe hari abagore babo basize hantu ubwo nagira ngo narakureho igihubyo cy'abantu bavuga bati ese ubundi kuki gufunga tutabireka oya icyo nticyashoboka nyine umugabo agendana n'iyo gereza ariko nanone akitwa umugabo wakoze icyaha akaba yajyanirwa ndetse
akaba yagoroba akagaruka muri sosiyete ku bijyanye rero no gutera akabariro nk'uko wari ubimbashije igihugu bwanjye mbona nta kosa ririmo urugero rworoshye niba umugabo ari muri gereza agasiga abana be n'umugore hanze mu by'ukuri bashobora kumukatira imyaka itatu nyuma y'uko aburanye bagatanga ibyaha bye igihano cy'imyaka itatu azarangiza ya myaka itatu agaruke hanze ariko hari uburenganzira umugore we yasize hanze aba atagize umugore hari uburenganzira bujijwe kandi we nta cyaha yakoze ubona ko umugabo yemeye kugororoka akemera no kuba ari muri gereza nyine kubera ko yarafashwe ari gukora igihano ariko hari uburenganzira yemerewe nk'umugabo nk'umuntu uzakorera muri sosiyete kumubuza rero gutera akabariro n'umugore we bibona ko nawe ni ukumubangamira ariko nanone kubangamira wa mugore uri hanze wa mugore uri hanze kwihangana bishobora kuzamunanira kubera ko ari kuba umugabo we adahari akaba yagenda akishumbuza ubundi kwishumbuza ubundi hakazamo no kuba yaterwa inda cyangwa se umugabo we amakuru akamusanga aho ari k'umugore yamuciye inyuma ya myaka itatu nirangira umugabo akagaruka mu rugo urumva ikizakurikira hari iki ndabona ko umugore atamubereye honete urwo rugo ruzahita rusenyuka nubwo umugore atamubereye honete nabona uko hari igihe yamwifuje ntamubure niyo mpamvu zitamuturutseho bikaba byaba ngombwa rero ko umugore ashukwa akaba yajya gushaka iyo mibonano ku ruhande nkabona ko habayeho koroshya umuntu yakoze icyaha n'ibyo ari kugororwa ariko se nanone abuzwa uburenganzira bwose nk'utazongera kugaruka muri sosiyete nkabona ku bwanjye nta mpamvu yo kubyihorera cyangwa se yo gufunga umuntu muri ubwo buryo ukamubuza uburenganzira bwose ushobora kumugorora ariko umuha ayo mahirwe yo kubonana n'umuryango we agakomeza akawubaka ntacyo byabitwaye muri sosiyete ari urugo rwe agakomeza kurwubaka kuko azagaruka rusange ari nawe ubwe cya cyifuzo y'amarangamutima y'amahirwe yari yaraharaniye yo kubaka urugo rwe no gutera akabariro birimo agakomeza kugira gute agakomeza kubihabwa binatuma agororoka neza bituma agororoka neza kuko kiriya ni igikorwa cyongera amarangamutima cyongera urukundo ndetse kikongerera n'ubumuntu ku bashakanye birumvikana bituma wongera kurefekita ku ikosa wakoze ukaba wanagororoka neza bitandukanye n'uko waba ufitwe barakubujije buri kimwe cyose n'iyo mibonano yashobora kukorohereza mu buryo bumwe cyangwa ubundi no kukumvisha ko sosiyete nyarwanda itagutaye kuko uri kugororwa kuko nubwo uri kugororwa ariko hari ibyo wemerewe n'ikiremwamuntu ibyo ngibyo rero iyo ubashije kubibona ukabihabwa ntekereza ko ari uburyo bwiza bwo kugororwa cyangwa nk'urugero hari ibindi bihugu mu mategeko yabyo bifite icyo gicoro wumvuze cyo gutera akabariro batakifata nk'ikintu gikomeye cyane ndetse banadohoreye abagororwa babo bimwe nibuka nawe urasoma uranyunganira harimo nk'igihugu cya Canada ndumva aho ngaho iryo tegeko rirahari ko umugororwa ashobora guhabwa amahirwe yo kugura n'umugore we hari uburusiya n'ibindi bihugu hari n'ubudage n'ubudage nabo barimo barabemerera nyine baratera akabariro na Brazil ibyo ni ibihugu byateye imbere kandi tutavuga ko hatarimo abakora ibyaha bakanafungwa ariko buriya politiki nziza iyo umuntu yakoze icyaha koko ajya kugororwa ariko hari ibintu tudakwiye gukura mu bantu mu gihe bari bafite ubwo burenganzira ndetse iyo unarebye ukabona ntacyo bitwaye ariko Jose reka turebe turi kuganira ko tuba tugiye ngo dufashe n'abantu kumva ibintu neza no kugira ngo ko nahoze mbona inzego bireba zigaruka ko zivuga ko n'ubundi nyine mu mategeko y'u Rwanda bitemewe ko umuntu yafunzwe yidegembya kandi ibyo biri mu kwidegembya ariko komiseri mukuru w'urwego rw'u Rwanda rushinzwe igororero witwa CJ Evariste Murenzi avuga ko mu mategeko y'u Rwanda nyine ubwo burenganzira abagororwa batari babwemererwa gusa ngo abagororwa baturutse muri Sierra Leone bafungiwe mu Rwanda bo barabyemerewe bitewe n'amasezerano igihugu cyagiranye n'urukiko rwabohereje hanyuma minisitiri w'ubutabera wakavuga ko ibi ngibi bishobora kuba byaganirwaho babona biri ngombwa bikaba byakorwa nagira ngo turebe ku we numvise ugaruka ku ngaruka cyane zigera ku muntu ufunzwe twakureberaga umugore gusa uko n'umugore arafunga umugabo agasigara turebe ku muntu umwe ufunzwe undi agasigara none aho niho wibanze cyane ariko ntago dukwiye kwirengagiza ko baramutse bamuhaye
ako kabariro bakagatera akamutera inda ntaba mushyizeho umutwaro wo kujya kurera wenyine undi mu gihe harimo aragororwa nabyo bishobora kuba byagira ingaruka kuri wa mwana babyaye ako ngako na kantu gato cyane muri byinshi umuryango akabaye ushingiraho kuba abantu basanzwe babana mu byukuri buriya nubwo twavuga ngo habaho guterana inda mukabyara umwana ariko ibintu bitegurwa ntago umugore ari umwana cyane ku buryo buri atabaza igihe azasamira n'ubu bicite mu by'ukuri ntago abyicuza kuko aba ari mu muryango niho wamaze kubaka umuryango umugabo yarubatse urugo hakaba harimo kuba wabyara umwana azasanga abandi ubu ngubu ni umugisha ntago umwana buri kimutunga kuko n'ubundi abo waratize bose baba bari kurindwa n'iki baba bari kurya icyo ntabwo nkibona nk'ikibazo ahubwo ikibazo nk'uko wari ubikomoje ndakibona mu mategeko y'u Rwanda agenga imfungwa n'abagororwa navuga ko bibaye kuganirwaho nk'uko minisitiri w'ubutabera yabivuze cyaba ari ikintu cyiza cyane kuko amategeko yacu aracyafunga cyane kurenza uko yagororwa nk'uko nyine ubundi za gereza zitwa igororero niba ari ukugororoka niba twese amagereza ku amagororero tunabijyane no gukora akazi ko kugorora bitandukanye no gufunga ubu ngubu urabona gereza zo mu Rwanda ziracyugarijwe n'ubucucike muri gereza ikibitera nta kindi ni uko amategeko y'u Rwanda aracyafunga ntago ari ukugorora ukoze akantu wese arafunga ubu turi guhura n'ikibazo cy'umubare munini mu magororero binatuma abayafungiwemo cyangwa se abari kugororerwamo batabaho neza nyine batamererwa neza kubera ko ni umubare munini uri ahantu hatoya niyo mpamvu uri kubona bari kwitabaza ubundi buryo bw'ubuvuza hajemo indi sisiteme y'ubuvuza kugira ngo abantu barebe ko habaho kongera kumvikana abagororwa n'abafite ibyaha bakumvikana n'abo babikoreye mu buryo bumwe cyangwa ubundi akabaho kumvikana bamwe bagafungurwa hagasigara wenda babandi baba barakoze ibyaha biremereye ayo ngayo ni amategeko rero ashobora nanone kurebwaho bakareba ese ko kuko twari dufite ikibazo cy'umuryango imiryango uko iri gusenyuka ko turi kubona za gatanya nyinshi ese biri guturuka he uku kutumvikana ntiyaba ari impamvu imwe y'uko hari imiryango itakiri kumwe kubera impamvu zimwe cyangwa izindi nyamara iri guhura n'ibyo bibazo byo gutuma batandukana hari icyo twakumira icyo ni kimwe na cyo umubiri uri gutuma imiryango isenyuka ku buryo amategeko yacu aramutse yorohejwe hakabaho kuganiriza uri kugororwa akaba yafasha akaba yabonana n'umupati nawe ntacyo bitwaye rwose ntacyo bitwaye ku mugore rero wafunzwe wari ugize impungenge zo guterwa inda nta mugore burya utwita atabigizemo uruhare ubwo keretse wenda baramutse bagiye bashyiraho itegeko riva ngo mugomba gukoresha agakingirizo ariko se kandi monitoring yo kugakoresha erega wibuke ku mugore ashobora gufungwa umugabo akazajya aza kumusura bakamumuha kugira ngo bakore batera ku kabariro hanyuma akaba yamuterera inda muri gereza afunze uwo mugore ibaza uwo mwana ugiye kuvukira muri gereza monitoring yo kugakingirizo ese byagenda bite ibi bintu genda abona bitapfa gushoboka ibi ngibi turabivuga nk'abantu ariko nanone bazi ubwenge kwemererwa ni kimwe no guhabwa umurongo wo kubikoramo ni ikindi ntabwo najya mvuga ngo niba koko umugabo yemerewe gutera akabariro niba umugore uri mu igororero yemerewe guhura n'umugabo we ntabwo ari buri munsi birumvikana ntabwo bazajya babikora uko bishakiwe ariko biramutse bihawe umurongo n'izo mpungenge ufite nazo zagira gute nazo zarebwaho uburyo zikorwamo uri kugororwa hari ubundi burenganzira twaguha uburenganzira bwo kubonana n'umugabo wawe ariko se murumva neza ko adashobora gushyiramo ikindi kintu kigushyira mu kaga bitandukanye n'uko byari bimeze ubungubu ibintu byose ni ukuganira iryo bwiriza riramutse ririho birumvikana n'umugore wajya guhura n'umugabo we hari amabwiriza yajya abanza guhabwa cyangwa se hari amabwiriza yanditse yaba akurikizwa uko byagenda kose ariko buri mugore nubwo yaba afunzwe akanaterwa inda n'umugabo we nabyo byanarebwaho aramutse yumuteye ubwo haba hari uburyo bwo kugira byanze bikunze
ariko gereza ziramutse zite amagororero sori aramutse ateguye kurera abo bana batwitiwe muri gereza kandi yuko hari umurongo washyirwaho ari briefing yahabwa abagabo bagiye guhura n'abagore babo ku buryo icyo gice cyajya cyubahiri ariko nanone nitwirengagize ko hari abagore bafungwamo n'abana babo abo ngabo nabo baba treated mu buhe buryo abagore binjira muri gereza batwite abo ngabo bafashwa bate ukuvuga ngo ibintu byose rero bigomba kurebwaho muri parametere zose mu gihe umuntu waguteye inda ari uwawe ayemera musanzwe mubana exact icyo kitari ikibazo kuko umugabo waje guterera inda muri gereza nawe arabikazakurikirana umuntu we kuzageza umunota wa nyuma cyane ko no gusuzuma ubu ngubu biremewe ntibwo n'ikibazo rero cy'umugabo wateye umugore we inda mu gihe ari mu igororero ubifate nk'ikibazo kuko uwo mugore n'ubu ntabwo bakiri umuzigo w'igororero icyakorwa ni ugukomeza kumugorora ariko umugabo akomeza inshingano ze nk'umugabo mu gihe ari hanze ntekereza ko ibyo ngibyo byahawe umurongo ntabibwirwa mu buryo bumwe cyangwa ubundi kandi bagafashwa. Jose reka duhe n'abandi umwanya w'ibitekerezo batubwire uko babyumva ariko kandi sinabura kukibariza ni prediction iribwiriza riramutse wenda bitoranyijwe cyangwa se bikaba ngombwa ko ryigoho rigatorwa. Ndi kubona wenda bari nko mu nteko bavuga bati turitore. Ukoze prediction yawe urabona ibiganza by'abagabo bingana iki bizamuye biritora n'ibiganza by'abagore bizamuye biritora urabibona ute nka prediction? Ya prediction ni uko abagabo 90% baritora. Kuko kubera iki ahanini nibo bakunda guharanira uburenganzira bwabo reka mbyite gutyo simbyite kugira ubushake burenze ahubwo nibo bakunda guharanira uburenganzira bwabo kuko babumva ko niba umugabo abizi ko ashobora gufungwa arabizi neza ko nubwo uburenganzira buhawe ntacyo byahungabanya mbona aribo babitora cyane cyakora abagore bo mu ndangagaciro z'umunyarwandakazi bakunze kwifata ku bintu nk'ibyo ngibyo cyane cyane ko n'umuco w'u Rwanda ku bategarugori akenshi usanga amarangamutima iyo tugeze mu byo guhuza ibitsina usanga bifata cyane atari uko batabona icyiza cyabyo ahubwo ari wa muco nyine ubakurura wo kwifata ngo byarahindutse Jose. N'abakobwa basigaye batereta bakabwira abahungu bati rwose wampaye hamwe n'iterambere hari icyo tubona nyine igenda ihinduka nako ntabwo iba yahindutse cyane hari ibyo tubona bigenda byinjira mu muco ariko aka kanya ntabwo twahagarara tuvuge ko byahindutse mu by'ukuri biracyari uko byari bimeze cyangwa ahubwo ntitwabyirengagiza ko umuco winjiriwe kandi dusabwa guhangana cyangwa se no kwemereza impinduka bitewe n'aho isi iri kwerekera. Ya Joseph ndagushimiye cyane urakoze cyane kubw'umwanya uduhaye. Ndagushimiye nawe patience kandi nshimiye n'abakunzi ba Connection TV ntekereza ko nabo bari buze gutanga ibitekerezo byabo ibyo byari ibyanjye ku giti cyanjye ntabwo ari itegeko nashyiragaho. Urakoze cyane Joseph iradukunda ni umunyamakuru mugenzi wanjye twarimo tuganira kuri ino ngingo. Wowe iyi ngingo uyumva ute witekerezaho iki ku ruhande rwawe? Ibi tubivuze kubera ko tubona hari inkuru zagiye zigaruka kuri iyi ngingo n'abaturage bagaragaza yuko bumva bifuza yuko iki kintu cyabaho kuko umuturage umuntu ufunze akaba yahabwa ubwo burenganzira bwo kuzajya atera akabariro mu gihe runaka. Mbibutse ko hari ibihugu bimwe na bimwe bibikora cyangwa se byemerera abantu babo bafunze kuba batera akabariro. Muri ibyo bihugu twababwiramo ibihugu nk'Ubudage, Canada, igihugu cy'Uburusiya, Brazil ndetse no muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika hari byemewe mu maleta atandukanye nko muri Leta ya California, muri Leta ya Washington ndetse no muri Leta ya New York. Aha biremewe yuko umuntu ufunze agira igihe nk'uko amategeko yabo abigena cyangwa se imirongo bashyizeho ibigena abantu bagahura rwose bakagatera bamara kugatera akabariro niko mvuga bamara kugatera umwe agasubirayo undi agataha igihe kikagera akazongera akagaruka bigatuma hari icyo bifasha umuntu abyafashe ikibiramutse bibaye ese kuba bidakorwa byo bigira ngaruka. Ki Joseph yatanga ibitekerezo bye namwe mufite gutanga ibitekerezo byanyu nitwahuringa Imana Patience ni Connection TV ukomeze mubane nayo nk'uko bisanzwe mwakoze cyane. Muzana inzu yo gukodesha aho we n'abawe mukwiye kwishimira. Ahamwerekeje ni muri Kanombe ahitwa ku Gasaraba. Haratuje, haratuwe ndetse haratekanye ni hafi y'umuhanda.
ubwiza bw'inzu mpereye inyuma amaso arakwihera. Temberana nanjye mu nzu nkwereka ibikoresho uzasangamo nuza kuhatura. Muri salon harimo buri kimwe cyose wakenera ngo wumve utekanye. Intebe nziza, ameza, televiziyo ya smart, amarido meza bitangaje ndetse na internet ikwira mu nzu hose. Reka nkwinjize mu byumba rero. Hasi no hejuru iyi nzu ifite ibyumba bine. Buri cyumba muri iyi nzu kirimo buriri bugezweho, ubwiherero ndetse n'ibindi bikoresho nkenerwa mu cyumba nka garderobe ndetse n'ibindi. Muri iyi nzu wateganyijwemo igikoni kiri ku rwego rwa mbere mu bikoni. Agahebuzo rero, iyi nzu ifite kamera z'umutekano imbere n'inyuma.